imani tujageza ifita hani tujana ibuka twa twese we sinzi umuntu uvuganye nawe imani kugerageza ifita kintu gushakamo n'ikigiye kwereka abantu amen amen aravuga batubune ibyahatu biba nka kwa kundi Paulo inshira yaje kamurumo bati idacurwakibera ntago ituma baho bagira ngo ni ibyaha hari ubuzima tubayemo atari ibyaha ncuti yanjye hari ubuzima ubayemo abantu bazi ko ari ibyaha ahantu uhagaze uyu munsi so we wahishyize ihagushyize izazihagukura ndahamye mu izina amen amen uyu munsi mfitishimye mutima Hari mpamvu inishize n'ibushima Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima Twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Mwami wacu Yesu Kristo abahereze umugisha Uyu munsi twongeye kwishimira kubana namwe kuri iyi cano yacu tugiye n'umuri kwinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi dufite umuvugabutumwa turatangira twibwira kandi dukomeze n'ibyo duteguriye kuri uyu munsi Yesu abahereze umugisha murakoze cyane ndakwishimiye cyane Shema nanjye ndakwishimiye kunyakira kuri izi mikoro ikamba Karuvari za Pastor Steven turabashuhuje mu izina rya Yesu abantu mwese mukurikira ibiganiro tunejejwe n'Imana kubana namwe amazina nitwa Freddy nk'ibisanzwe sendambiwe nturutse mu gihugu cya Kenya niyo ndimo ndaba kugumurimo w'Imana anshuhuje abanyamurenge mwese mukurikirana ibiganiro byacu muri mu gihugu cya Kenya ndasuhuje abari Kayole ndasuhuje abari Umoja abari Kasarani abari Rongai abari Kitengera ndabasuhuje abari muri Amerika ndabasuhuje abari muri Canada diaspora yose ndabashuhuje abo twari dusenga nijoro ndabashuhuje abo twasenganyije mu musozi ndabashuhuje mu izina rya Yesu tugiye kubana namwe kandi Imana iduhe umugisha Mungu abariki sana amen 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 rero mbere yuko tumaze gusuhuza reka dusenge twinjire mu gitumye tuba imbere y'izi kamera cyangwa y'izi televiziyo mwami Yesu Kristo uri urakiranuka haleluya Nta wundi wera nkawe. Uri Imana. Buriye yavuze ngo sinzi ukuntu ubigenza. Sinzi n'ukubikora. Icyo nzi ni kimwe. Nuko nyitaho. Amen. Thank you. Urakoze Yesu. Ntabwo tuzi ukuntu ujya ubigenza. Haleluya. Tuzi n'ukuntu ujya ubikora. Amen. Wavuze turaryama. Yego. Uravuga turabyuka. Wakoze Kristo. Haleluya. Amen. Tugushimiye ibyo ngibyo uwiteka Imana nyiringabo. Abantu aho bari ku migabane y'isi, abari Oceani, abari Europe, abari Amerika, abari ku mugabane wa Afurika. Mwami turasenze kugira ngo ubutumwa tugiye gutambutsa bube inkota ipfumura igahinguranya. Ubere igisubizo cy'abantu benshi mu izina rya Yesu. Mwami saba twebwe tugiye kuvuga ibi. Ahubwo abahe imbaraga zawe Yesu ngora. Anetai wiri banda sire drome. Ahubwo ijambo ryawe rigira imbaraga. Nk'uko ryarigize ku bwa Paulo muri Antiokia. Rigira muri Efeso. Ikorinto. Abarikira ijambo rikora ikintu gikomeye cyane. Ku muntu wese uzakora iki kiganiro. Ngaho mwami tugiye gutangira. Ntawe ari njye nka profete Freddy ahubwo abariwe muri njyewe urakoze kandi urakama ndagushimiye ugiye kubana natwe katugeza muza Yesu senze kubikoze amen murakoze cyane rero Shema ndagira ngo tuganire amagambo y'Imana amen dusanga mu gitabo cy'Abami ba kabiri ntabwo ndi byatindemo cyane kuko nyavuze navuga amasaha menshi ariko ntabwo ndi byatindemo cyane turagana amagambo dusanga mu gitabo cy'Abami ba kabiri ibice byaho ni bitandatu duhere ku murongo wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu kugira ngo tuyaganireho. Bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati doraho tuba imbere yawe hatubereye hato. None turakwinginze
reka tujye ku Yorodani umuntu wese akureyo igiti twiyubakiraho kuba haleluya arabemera ati nimugende murongo wa gatatu umwe muri bo aravuga ati nta ndakwinginze emera kujyana n'abagaragu bawe aramusubiza ati ndaje batema ibi nuko barajyana bageze kuri Yorodani batema ibiti umwe muri bo agitema igiti intorezo irakuka iva igwa mu mazi aratakati mbonyishano databuja kuko yari intirano gatandatu uwo muntu w'Imana haleluya amen aramaze ati iguye he arahamwereka ahera ko atema igiti agitera mu mazi intorezo irareremba akarindwa aramubwira ati isingire arambura ukuboko karayisingira amen nyamaga mutugiye kuganiraho bakozi b'Imana turashimira Imana cyane yagiye ikora ibintu bikomeye mu buzima bwacu Imana ishimwe cyane yagiye iturinda byandinze mu rugendo nakoze ntabwo rwari rworoshye yarandinze ngera muri iki gihugu amahoro nubwo dusanze kuma mu rugo ari hatari ariko turashimira Imana izadushoboza mfite ijambo rivuga ngo Uwiteka agukwikirire bikomere amen Uwiteka agukwikirire bikomere haleluya amen aka twandije ijambo agukwikirire bikomere ni ijambo mfite ari iki ukwikira ishoka cyangwa isuka yabitakomeye wahinga rimwe kabiri igakuka haleluya ariko nta gicoka igikuka itajegeye netayi amen amen aho twagendaniye Yesu we ntiwigeze uduterana Imana ishimwe cyane amen Uwiteka gukwikirire bikomere bikomere haleluya amen warashatse ishoka irajegera rurasenyuka amen uratwiti ya mbere ivamo ndi kuvugana nawe iya kabiri iyo ni ishoka yakutse yajegeye haleluya amen muza ni itangazo rivuga ngo Uwiteka gukwikirire bikomere haleluya nabonye Uwiteka amwikirira papa nabonye Uwiteka amwikirira shoka yajegera nakuka ariko ikintu kintangaje uyuwe yakutse itajegeye hari abantu turi kuvugana uyu munsi wa none ishoka zabo zakutse zitajegeye niwe nje kubwira muri aka kanya haleluya amen ije gukora ikintu gikomeye kubandi shoka zabo zakutse zitajegeye watangiye umushinga umaze kuwutangira urafeyiringa birapfa bibabwiza ishoka ikuka itajegeye ayiwe kandi abenshi zari intirano ngiye gusobanura amagambo imana ifashe haleluya amen haleluya amen ayiwe yo Kristo mwiza Nibyiza gukundi yo mana kuko yadushunguye kandi nibyiza ko muwayo bindi nakuzimira tuzahora n'umunezero no mubi byose bitazashira aleluya Alleluia, Alleluia, Amen. Tuza ora numune, zero numubi, ebyo selita zashira. Alleluia, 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 Amen. Ive makumu pe. Na Mungu ari Yesu ashimwe cyane ukombora urakoze Kristo vizuri kuwamu tuwake sita pote Imana ibasha gukora iruta kuri ibyo dutekereza no kutunga fura yetu imbaraga zawe ziri haleluya ayisenyeri grive mo bazote bibe anini wa yasire do peria reka imbaraga zawe zigaragara kuri twebwe haleluya Alleluia, amena. Marishima cha. Amen. Abana bana bahanuzi. Kuzi imana shema. Ndabyumva. Bagiye
Elisa bati turaho tubahanga hakabije kutubera hatuye hari gihe utekereza neza ukabona ko wava hano kagira hano ariko mana we mana shimwe cyane mu nyumve barugati habaye hato twemere tujye ku Yordani tujye kwishakira igiti buri muntu amen tuza kuko turi benshi tubiterateranye tukubaka inzu twaguraho kuba amen mana shimwe cyane amen Elisa nk'umuntu w'Imana arabemera ati yehe ni mugende yego harimo umwe umuhungirije harimo umutipe umwe utarufite ishoka utarufite ishoka haleluya aragenda afata inzira ajya kwa mama Shema arahitira aramubwira ati ntizishoka ndakwinginze sinsebe ntaburi giti umuntu wese kwari ukwitemera iki kwari ukwitemera iki kandi ubundi abantu baza amateka ishoka ntitizwa ntitizwa Aleluya. Amen. Ageza kwa mama Shema, nimbare mama Shema uri bunyumve ntago nta kibazo n'ubugiro ntanze. Aleluya. Amen. Ageza kwa mama Shema arugati nizishoka. Nizishoka. Arugati uyirebe wirebe ngi ninjye. Ntigimbye nta kibazo ifite. N'umuhini ni muzima. N'umuhini ni muzima. Ntijeje nyiguhaye neza. Uyinga ruko nyiguhaye. Amen. Mane shimwe cyane. Mane himbanze. Aramubwiye ati nukuri ni igiti kimwe turi buteme nta urenza bibiri ubwo igiti kimwe shoka yakuka yo arabemerera amushoka umwana aragenda ageze muri bene se basanga barangije gutema already kuko bo bari bagezeyo kare babanza kujya mu byo gutira hari abantu bagezeyo kare bagutanga kugerayo kuba baragezeyo kare ntabwo bivuze ngo bazagusiga uzagenda wafate kandi basige haleluya amen Sinzi umuntu mvuganye nawe kano kanya jarawi edambone fotra haleluya amen umwana agenda asanga barimo barakokora ibiti bavana amashami ngo bikorere bagenda babubonye baramurinda batireka tukurindire ntabwo teme tuzamukane umwana ajya hejo Yordani ingiyi ifite amateka akomeye cyane nuko ntabwo nyivuga kano kanya hari uri ngo Yordani Yordani iri imbere Nukuri tuzayambuka. Aleluya. Tuzayambuka mukwizera twambaye gukiranuka. Nguko. Iyo niyo ndirimbo ya vera. Marishi muna kanibu. Yordani ngiyi namazi maremare papa. Yego. Afite profondeur ndende afite umugari burebure namaze abantu bayambutse baguye Yosua yambuka yayambutse ababwiye ngo nimwihirize gatatu kugira ngo mwambuke Yordani haleluya amen ababwiye ngo kandi Yordani kubwa Yosua ntago yatandukanyemo kabiri bakandagijemo ibire hari gihe bisaba gukandagira akunza akavuga uta yo haleluya amen hari gihe bisaba gukandagiramo amen amen Hari bitatandukana utakandagiye kandagiye hari ukuntu utako no kutabanje kugira ngo uteretwe cyangwa se uterete ibisaba ngo banze winjiremo deja amen manship imana himbazwe simiti neho Eliya ajya kuyambuka Eliya nawe yarayambutse ariko we yambuka ayigabanyishije umwitero yarafite amen Yordani ikomeye cyane abantu bose bazacaho ngaha yashije umwitero yego yashashimwe amen umwana Yesu aratema igiti intore zo ishoka irakuka ntago yajegeye yagiye kuma yumva ishoka no mu mazi ngo dumburi haleluya amen kandi imana ibarinda abana b'abahanuzi bari abana b'abahanuzi bari bafite amagambo menshi cyane baravuga bati atabasaba abadayimoni bamusabye hari ibintu ahuye na by'abantu bagira ngo n'abadayimoni bagusabye bagira ngo ni karandezi wanyu oya imana itugerageza ifite ahantu tujyana ntabwo twese we sinzi umuntu mvuganye nawe imana ikugerageza ifite ikintu dushakamo n'ikintu igiye kwereka abantu amen amen baravuga bati ubu ni ibyahatu bibanga kwa kundi Paulo ishira yaje kamurumo bati idacurwakibera ntago ituma baho bagira ngo ni ibyaha hari ubuzima tubayemo atari ibyaha nshuti yanjye hari ubuzima ubayemo abantu bazi ko ari ibyaha ahantu uhagaze uyu munsi so we wahishyize ihagushyize izazihagukura ndahanduye mu izina amen amen ishoka imaze kugwa ndaje mvuga ku ishoka abantu benshi bari kunkurikirana ishoka zabo zaguye mu mazi zitanajegeye
wende yo ziza kuza kujegera nchuti yanjye iyo ijegeye urongera ugakwikira urabyumva kwikira ishoka yawe yaguhitajegeye nje guhanura ubuhanuzi bikome ku buzima bwawe ishoka yaguhitajegeye tujye kubwira Yesu Kristo ntama w'intama w'Imana aza gukwikira byemere byo jabo mpagazeho uwiteka bakwikira byemere amen shema ndahanu uwiteka gukwikira byemere akira amen gukwikira byemere gukwikira byemere amen haleluya Uwiteka bakwikire byemere. Hanije bazi guhaye bayiguhaye bashize amagato gatoya kugira ngo itijegera. Kugira ngo itikuka. Itikuka. Uyu mwana shoka irakuka igwa mu mazi. Imaze kugwa mu mazi avuga arabona ntago ndibubwire ntago ndibubwire abashuti banje ntago ndibubwire abantu twazanye oya ntago ndibabwire. Aravuga ngo ndategereza uwampaye uruhushya bwo kugira ngo nje gutema. Ategereza irisageze aramubwira ngo databuja ngukije ishyano. Ishyano rihe ni shoka iguye mu mazi kandi itajegeye. Atabumbwi atayivamo. Atabwa ati kandi ishoka ntago yari yanje yarimirano. Yo Kristo mwiza we. Amen. Mutakatifu. Haleluya Yesu. Yarintirano. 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 Haleluya. Amen. Nigeze natira inkweto. Umugabo witwa Damuru. Maze kumutira inkweto mbyinira Imana ndimo ndabyina. Ansanga ku ruhimbi. Yego. Ahasura tibe niho byabereye ntaga ari kure. Aravuga ngo wabyina gutyo umenye yuko uri kumpengekera inkweto iyo nkweto yari intirano reba yashoka ndavuga ati ko numva kinjegeranye yo yesu biri cyuya amase kumbya gutyo naragiye nsubira mu gikonoshwa sinzi ukuntu navuye ku ruhimbi umudiho nabyina mama nguzi kurinda mana we uzikurinda mana we ndi guca umugara aranyongorera ngati wibuke ko iyo nkweto uri kwihengeka nahise nkonja mwene data ari ibintu hari abantu babonye ukonja bagira ngo ni ubukonje busanzwe hari inkuru wumvuga ati ukonja ariko izo nkuru witekaje kuzikuraho ndakonje ndagenda mvuga tuwiteka we atayinkuriramo mu rusengero ndagenda ndicara ndatuza bakajya batera ibisimba bagira ngo mbyire nkunda kubyina nakundaga kubyina cyane mbere cy'ikintu cyatuye menyekana ngewe muri Kigali ni ikintu bituma umudiho n'amakorasi umunsi umwe tuzakora ikiganiro ndimo ndabyina nubwo nabyibushye ntabyina iminota myinshi guyemo abantu babaye kumaza bizi iwacu ni Cyangugu ni hafi mu bantu bize fizike nagize amahirwe yo kwiga niga imibare ibi bintu birimo civil engineering barimo imibare myinshi Imana ishimwe cyane amen nagize amahirwe yo kwiga kababwira aka kantu muri bumwe basange mwese mukuza mukazi abantu bize fizike ikintu kiri metalike iyo kimanutse mu mazi ntabwo kera gute ntabwo kireremba kiramanuka kikajya hasi yego none ikintu kigiti iyo kije mu mazi kirareremba yego icyuma none cyaba ari giceri kira floppinga kikamanuka chini muhasi ariko ikintu igiti niyo cyaba gifite ibiro 300 ntabwo kimanuka kirareremba just iyo ni physique abantu bizi mibare murabizi ibyo bintu ntacyo simbyibuka cyane ariko ntacyo mbeshyeho nuko bimeze amen hari na formule twagiraga ariko ntabwo nyibuka n'imyaka myinshi cyane byo mu byo tubyihorera gisa shimwe cyane amen noneho ni shoka iguye mu mazi si cyuma tayari yaragiye iramanuka ibatama hasi mu mazi aba arimo ibintu bibiri hasi mu mazi iyo atari umusenyi aba ari isayo haleluya abamurikiye mu byumba iyo atari umusenyi aba ari isayo kandi umusenyi ufata ikintu cy'icyuma kigeze hasi n'isayo ufata icyuma cy'icyuma kigeze hasi bimeze nka ema magnet yes noneho rero iyo shoka igeze mu mazi iyo Yorodani profondeli yayo ni ndende ubujyakuzimu bwayo ni ndende nta muntu wabasha kuyoka ariko umuntu Imana yavuze ngo muri otoriti nyereka aho yaguye amina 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 ahangahamwe na data ugiye kubwira Imana ishoka yawe yaguye nubwo itajegeye aje kurikurikira haleluya amina Imana ihimbazwe aramubwira ngo nyereka aho yaguye
arangije arahamwereka ibintu ari sakoze amen ibintu bigiye kuba nk'ubufindo uma prophecy bigiye kuba nk'ubufindo aramubwira ngo sasa Elisa atemigiti kandi giti mu mazi ntago kimanuka giti kigiye gukora iki mu mazi kandi shoki hasi kandi giti kiri burerembe hejuru Yesu ashimwe amen ntago uzahana ibya Imana igiye kubikemurira nta nuguzi n'ukuri Imana igiye kubikora mvukuni muri njavuze uzibyo wibwira kutugirira n'amahoro oya si bibi utureme mu mutima ibyo tuzabona hanyuma senzoko ntobigenza sinzi n'ukubikora icyo nzi ni kimwe n'ukunyitaho thank you haleluya amen arangije atemigiti iki giti ngiye kugisobanura mu buryo bwa teolojike yego cyasobanuraga kristo ni giti ni nje muzabibu w'ukuri ni nje giti ni igishyitsi amen atemigiti batazi uburyo agitemye batazi kigiye gukora igiti muri fizike ntabwo kimanuka hasi mu mazi ariko kuko ari Haleluya! Yo! Ari Kristo wiyiziye aje kuvana ibyaba byaguye mu mazi. Amen. Ibyaba byaguye mu nyanja. Business yawe yaguye. Yego. Ishoka yarindira. Yarindira. Ni jeni watiye. Ari kuye muri beka. Amina kanze dopera. Ni jeni wafashe. Ishoka yakutse. Amina. Ni umugabo wagiye. Yego. Aje ndagasezeye. Ishoka yakutse. Ni umwana wawe wakunaniye bitari ngombwa. Amen. Guhanura ngo uwiteka aze gukwicira byemere ari satemigiti yego papa tokere boni stai amen atemigiti akibwira ngo uri kristo kristo mwana w'intama w'imana niwe giti cy'ukuri yitwa ibintu yitwa amazina menshi abantu bise mu bita kristiyoloji hari aho yitwa igiti yego Ninje muzabibu ukuri kandi muzabibu ni igiti. Ni igiti. Wira ku giti. Ninje gishitse. Ninje gishitse. Ateme igiti. Hari umuryango wa Yuda. Acyohereza mu mazi. Akiri unda gutumye. Amen. Abana baza bati ntago biri bwemere. Igiti ntago abantu bazi fizika. Ari abantu babitumye babishyira rushike. Babishyira umibare. Nta oya. Yesu aje gukora mu mana bwe muri otoriteye. Amen. Yesu shimwe cyane giti kiramanuka kimaze kugera mu mazi kivugana n'ishoka kibwira ati ariko zamuka ebu abatwe bavuga ngo ebu come on ishoka ati ariko burya ntabwo njyewe urambwira iki se giti kiramubwira ati ni njyewe kristo nje kristo nabi ndategetse ibyo uyu byaguye ibyo uyu byatakaye ibyo uyu byabuze ndategetse ebu zamuka Ishoka ikimara kumva ari Kristo ishoka irazamuka mundebere ukuntu bye bigiye kuzamuka ntago ndahibyaho byaguye ntago nzi byaguye ngo ni ibiki ariko hari ibyo ndimo ndabona umuntu maze iminsi ashaka ibyangombwa ishoka yaramukukanye yabibuze uri topi etandi wirigide uri mu gihugu cy'ububiligi imana hari icyo ivuze imana atota aragride ndabona bna for the kid ingo zasenyutse ni ishoka yaguye hari ubutumwa bwawe imana impaye hari ikintu ubuteka Haleluya! Kwari umuntu joro ariko ntakimwe kikavuga. Amina. Abwira ishoka irazamuka rero kuri njye bigiye kureremba. Umugabo wawe yaje, fiance wawe yaje. Yakwambitse impeta uyimanye imyaka itatu nta bukwe buhari nta gika wa mugani wa bungubu. Ariko Imana imiravuga ngo yarerembye imaze kureremba igeze hejuru. Mu mateka ibintu bitabaho icyuma cyita kireremba. Kuko Kristo ari. Nubitegetse amen imaze kwemera aravuga tsasa abanza kwemeza abana bahanuzi batemega yuko bibaho abantu batari bazi ko ibyawe bizacamo agiye kubanza abimenyeza yuko bigiye gucamo ishoka ireremba mu mateka y'icyuma ku mazi bitabaho
imaze kwemera ati rambura koko uyisingira arakoko arayisingira rambura koko usingira ibyawe no safode kirire nashoje rambura koko usingire ibyawe byatakaye rambura usingira akazi kawe katakaye no pendrayisire corona ishize yo mu kwezi kwa gatatu bagaba uyu mwaka bashize bakugabanyije mu bakozi n'uyu munsi ntago asubira mu kazi uri muratungwa na mano nishoka yaguye itajegeye na no sata ede bro wagiye muri beka ujya muri banke wakamideni wa nabagiye muri kwita wakamideni uyu munsi bari kuza guteza cyabona ibyo washoyemo byarafeyirinze na byanze gucamo ishoka yajegeye irakuka imana je kuyizamura je kukwikirira byeme amen nagira ngo wizere hano Shema nyemera nsenge ndashoje. Nibyo. Wizere rahangaha. Yo. Wizere rahangaha. Ndise. Tugiye gusenga n'Imana. Yego papa. Nari dazone tagidi nimo. Ni mu gihe cy'ugucugwana mu buryo bw'amasengesho. No stance kire drome gide. No sawiri bi enema. Imana igiye gukora ibikomeye. Amen. Yesu. Yesu twasenze. Mana yera Israheli na Yakobo na Ibrahimu. Ni wowe ubasha gutegeka bikaba. Ni wowe. Asha kuvuga bigakomera yego mwami ntegetse ibintu by'uyu muntu bitrufunga ano sitarawiri wi wi sustaine do peria atuyeme ndeshatu indeshatu zivuyemo uri e de boya haleluya no si e de kita hari kintu imana imbiri turazala wiribo menetandi kire dry wini sanso omeni kide wagiye mu buhinde mu kwezi kwa gatatu k'umwaka washize umara amezi abiri do pied de bro indwara ni yakize uwongeye kugira ikibazo cy'ibihaha hari kintu imana iri vuraga navuga nanjye hari kintu imana igiye gukora ishoka yajegeye irakuka ubiteka aje kuyizamura haleluya jezi emandi wiribo ndagushimiye kuri imana igiye kuzamura ibyababantu mwashatse byangombwa ndetse mufite n'ama interview biranga ishoka yawe igiye kuzaba no tekene for the part tuzire dawima jote kimi stayini mahe rara vudo pa tesire de kimi wa yasire re vudo wawe dombi ede pa ide bo afite ide santo obinifo chibazo cyo kugira ngo yabaye chronique nibi n'inzoga imana hari kintu giye gukora yarakutsira jegera iragwa imana igiye kuyizamura retandi mini santo gibe bo dry ufushije ubukwe kane joni etandi kirebo imana yishoka yajegera irakukira Imana igiye kuyizamura papa ndagushimiye cyane yukuri imana yumva gusenga mwami wabami isejo nsenze irekeze umuntu wese ugiye kumva iki kiganiro ugiye kugikurikirana uzahamagara uzakenera ubundi bufasha mwami uzamutabare mu nzira zihutse kuko ufite icyo bita intervention rapide ubutabazi bwihuse bwibanze ngaho urakoze kandi urakarama ndagushimiye kuzura byose ngaho nugire neza buri muntu wese ugiye kumva kiganiro kandi ndagushimiye ko nanjoboje urakoze Kristo mwiza kandi ukirwe hejuru cyane mwiza Yesu nari gukoze amen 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 thank you so much Imana igumugisha profete dushimye ko Imana igukoresheje kandi aracyari mu ntare rwacu ndagira ngo abakurikiye Top TV abakurikiye Caravan mwese haleluya wiro tikiri bini stai sansine vodo peria amina Icyo twabasaba no gukomeza gukora subscribe mugakanda share mukabikwiriza nabandi mugashyiraho na comment. Turi mu buryo bw'umwuka ntabwo twabona amagambo menshi yo kubabwira ariko ndagira ngo n'ubundi profete avuge nimero ya telefone wamushaka kugira ngo musengere n'ubundi akaba yamuhamagara. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Mukozi w'Imana Shema. Amen. Nta ahantu wancakira ni kuri nimero yange gusa nta YouTube nta YouTube binabaye ngirinze nta n'icoro nzafungura nzako njewe ndi ntumwa ngomba kuvuga ubutumwa nkagenda yego nimero yange banshakaho abakeneye gusengerwa by'umwihariko nubundi dusengera abantu cyane kuri ku matelefone wherever you are yo nugira ikibazo iduhamagaye turakwitaho tugasenga nimero yanjye WhatsApp kandi wanampamagaraho ni 0 7 8 4 6 4 6 6 8 2 iyo ngiyo iri kuri WhatsApp wanayimpamagaraho
hanyuma inya Kenya yanje ni please desa 54 7 40 25 20 29 wenda mvuze mu Gifaransa abumvi abumva no guteranya 254 karindwi mirongo ine makumyabiri na gatanu makumyabiri makumyabiri n'icyenda. Iyo ngiyo ku bantu bari muri Kenya mwayinshakaho cyane kandi nayo iri kuri WhatsApp. Imana iduhane umugisha. Amen. Ndasaba umugisha cyane. Amen. Amen. Turakoze.